Amazina nitwa Irankunda Theogene, nsengera mu itorero ryacu rya ADEPR, ariko paruwasi ni Bugarama, ni Rusizi. Haleluya! Ni Rusizi niho nturuka, muri paruwasi ya Bugarama, itorero rya Kibangira i Rusizi. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza rero, iranzana intuza muri uyu mujyi kugira ngo naho mbashe kuhakorera umurimo w'Imana. Nkaba mfite madame ndetse n'abana bane. Mfite madame n'abana bane. Nkunda gusenga cyane, ndi umuririmbyi, ndi umuvugabutumwa, ndi intumwa itatumwe n'abantu, yahamagawe n'Imana. Ururimi mvugisha ni urwa kabiri, ntabwo ari urwa mbere. Imana yaranguraniye impereza ururimi ruzima, inyama ururimi rubeshya cyangwa se rubigerageza. Niyo mpamvu ntatumwe n'abantu. Wakwibaza ngo impamvu, nta mwanya uhari wo kubivuga, ariko namaze amezi 3 ururimi rwarasohotse rukora hano ku mucondo, ntazi iyo ndi, cyabikoze ngewe nyirizina mu isi y'umwuka, aho narindi ndahazi. Imana yabanye nanjye, igiye kunsubiza ubuzima, ntabwo yansubije rwa rurimi, ahubwo yaranguraniye impereza ururimi ruzima. Haleluya! Naje nateguye kuririmba indirimbo ebyiri, wagira ngo, ariko ijambo ryarabivuze ngo iri muri Elisa, muri Eliya yari iri no muri Elisa. Hari umuntu waba warigeze apfa bagapfunya, cyangwa ukagira ubuzima bungana nuko waba warapfuye bagapfunya, Imana ikaza kukugaruka ikakugira muzima. Haleluya! Nari napfuye bapfunye, Yesu abirebye agira gute? Arandengera. Umunsi mwiza nge nibuka nuwo nakwemereyeho, wambereye igisubizo Mana we, umpindura muzima nari umupfu. Umunsi mwiza nge nibuka nuwo nakwemereyeho, wambereye igisubizo Mana we, umpindura muzima nari umupfu. Nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yarakurengeye mu ntambara zawe, mu bibazo byawe, mu bukene bwawe, mu burwayi bwawe. Yesu yarakurengeye, agukiza amaboko y'umubishi, anyura iwawe arakurengera muri ya mayira abiri umutambyi n'umuzibi bose batambutse bagiye. Yesu ahageze arakurengera. Imana ihabwe icyubahiro. Subwa mbere irengera barengana, ibuka ko na Lazaro yarengewe. Subwa kabiri irengera barengana, Morodekayi ntiyamusize. Subwa gatatu irengera barengana, Abayuda bose yarabarengeye. Subwa kane irengera barengana, natwe Abanyarwanda yaraturengeye. Hehe, nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Amashyi ku Mana. Nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Ibuka icyo gikombe kibi wanyujijwemwo, uhamye yuko yakurengeye. Ibuka ayo magambo mabi wavugiweyo, uhamye yuko yakurengeye. Ibuka ko gahinda nako wagiriyeyo, uhamye yuko yakurengeye. Hehe, nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberisi, Yesu ahageze arandengera. Imana ishobora byose, ikura abami ku ngoma ikimika abandi. Yaguhaye ubuzima hari ababutakaje, yaguhaye kurama hari abarimbutse. Uwiteka yatanze incungu nyinshi ku buzima bwawe. Imana nihabwe icyubahiro cyane. Haleluya! Iminsi iba mitindi burya bigakomera, abavuga ko bakurengera bagahinduka, bakaguta mu rwobo, bakamenaho ibyondo, bagateraho ibyatsi, ubundi bakavivura bati ibye birarangiye. Ariko umwami w'abami yaje arabihindura bikemera. Iminsi iba mitindi burya bigakomera, abavuga ko bakurengera bagahinduka, bakaguta mu rwobo, bakamenaho ibyondo, bagateraho ibyatsi, ubundi bakavivura bati ibye byarangiye. Ariko umwami w'abami yaje arabihindura bikemera. Iyo nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberi y'isi, Yesu ahageze arandengera. Amashyi, amashyi. O nari napfuye bapfunye, nari maze kujugunywa, nari natawe muri puberi y'isi, Yesu ahageze arandengera. Haleluya! Haleluya! Imana nishimwe cyane, kuko Satani yari yagambiriye kukugirira nabi, ariko Imana ibonye bagutaye ikugarukaho irakurengera. Imana ishimwe cyane, kandi uko yangenje nawe niko yakugenje. Ndabihamya ntashidikanya, kuko ari Imana y'inyembaraga, ni Imana y'inyamaboko, ni Imana itabura guseruka aho rukomeye, ni Imana itita ku mabwire, ahubwo igashyigikira ijambo yagize gute, ijambo yakuvuzeho. Ni Imana idahinduka, ni nyamuteturura basenga. Amagambo ageze he? Iwa Ndabaga. Haleluya! Birashoboka ko iwanyu baba barigeze bateka uburingiti. Haleluya! Kugira ngo barebe ko wasinzira, ariko Yesu araza amateka arayahindura. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Tugiye kuririmbana indi ndirimbo rero ivuga ngo igiye gukora ibikomeye. Haleluya! Iby'amaboko y'abantu atari buzakore, n'iby'imitima ya benshi itari buzemere. Hakurya y'uruzi ndetse n'uriya musozi, hakurya y'uruzi ndetse n'uriya musozi, ndabona ibyiza byinshi Yesu ari mwanyereka, kandi ibyo byiza byinshi siko nzabigeraho. Ndabona ibyiza byinshi Yesu ari mwanyereka, kandi ibyo byiza byinshi siko nzabigeraho. Hari ibyo Yesu yavuganye nawe wakundaga kurekarama wibaza ko bitazashoboka, ariko nshingiye ku byo nanjye Nanyuzemwo Imana ikaza kunyemeza, ndagira ngo wemere ko uyu munsi Uwiteka najye kugutabara. Haleluya! Mubyari mwanyereka ndabona y'amahoro, nkabona y'agakiza, nkabona kubwiriza abantu b'Imana itorero rigakira. Mubyari mwanyereka ndabona y'amahoro, nkabona y'agakiza, nkabona kubwiriza abantu b'Imana itorero rigakira. Hakurya y'uruzi ndetse n'uriyamu, hakurya y'uruzi ndetse n'uriya musozi, ndabona ibyi Yesu arimwo anyereka, Yesu arimwo anyereka, kandi ibyo byiza byinshi siko nzabigeraho. Ndabona ibyiza byinshi Yesu arimwo anyereka, kandi ibyo byiza byinshi siko nzabigeraho. Haleluya, haleluya. Imana yigirira icyizere, ijya kuguha umwuka ntabwo wegeze uyisaba ikiguzi, n'uburyo uzabaho ntabwo wayisaba ikiguzi, ahubwo ikiguzi watanga ni ukuyemera nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, ukanga ingeso zose zikarimburwa, wabona zijye kukwataka ugahamagara Imana ikaza ikazica rwose pe. Mubyari mwanyereka ndabona y'amahoro, nkabona kubwiriza abantu b'Imana itorero rigakira. Mubyari mwanyereka ndabona y'amahoro, nkabona kubwiriza abantu b'Imana itorero rigakira. Abari barabwiwe ko bazatabarwa, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barabwiwe ko bazatabarwa, nimuhumure Yesu aje kubikora. Amashyi. Abari barabwiwe ko bazatabarwa, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barasigajwe inyuma n'ibihe mwese, nimuhumure Yesu aje kubikora. Itorero riributswe, umwuka uragarutse, ibibazo birarangiye, Yesu arabirangije, nimuhumure Yesu aje kubikora. Itorero riributswe, umwuka uragarutse, ibibazo birarangiye, Yesu arabirangije we, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barabwiwe ko bazatabarwa, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barasigajwe inyuma n'ibihe mwese, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barabwiwe ko bazatabarwa we, nimuhumure Yesu aje kubikora. Abari barasigajwe inyuma n'ibihe mwese, nimuhumure Yesu aje kubikora. Itorero riributswe, umwuka uragarutse, ibibazo birarangiye, Yesu arabirangije, nimuhumure Yesu aje kubikora. Itorero riributswe, umwuka uragarutse, ibibazo birarangiye, Yesu arabirangije, nimuhumure Yesu aje kubikora. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Le sostens kote fepekema. Le lozansain evetekere verezdima. Le lo astans. Haleluya!